Welcome back my beautiful people. I'm greeting you. Murakaza neza bantu banjye kuri YouTube channel yacu. Uyu munsi wa none tugiye kwiga imigani 20 mu rurimi rw'icyongereza ndetse n'ubusobanuro bwayo mu rurimi rw'ikinyarwanda. Nta guta umwanya, reka dutangire. Umugani wa mbere ni A fool and his man are soon parted. Umuntu utagira ubwenge biroroshye ko yatakaza amafaranga vuba, cyangwa se biroroshye ko yahomba vuba. Umugani wa kabiri ni All good things must come to any end. Buri kintu cyiza cyose kigomba kugira iherezo. Umugani wa gatatu ni Better the devil you know than the devil you don't. Ibyiza ni ukubana na sekibi uyizi kuruta kubana nayo utayizi. Umugani wa kane ni Don't bite the hand that feeds you. Ntukarume ikiganza kikugaburira. Umugani wa gatanu ni Don't judge a man until you have walked a mile in his shoes. Ntugacire urubanza umuntu ku bikorwa bye cyangwa se ku myanzuro utarumva icyabimuteye cyangwa ibyo yanyuzemo. Umugani wa gatandatu ni Every dog has its day. Buri mbwa yose igira umunsi wayo. Cyangwa se mu yandi magambo ushobora kuwucira umuntu kumubwira ati buri muntu wese agira igihe cye, we kumva yuko uraronkera rimwe na naka. Umugani wa karindwi dufite Fool me once, shame on you. Fool me twice, shame on me. Umpemukiye rimwe ni amakosa yawe, umpemukiye kabiri ni amakosa yanjye. Umuntu yaguhemukiye ku nshuro ya mbere uba utegetswe guhita wigira mu gihe yagukoreye, mu bikorwa bibi yagukoreye, ku buryo atazongera kuguhemukira ukundi. Rero iyo bibayeho ubugira kabiri nibwo bavuga uyu mugani, ukavuga uti Fool me once, shame on you. Fool me twice, shame on me. Umpemukiye rimwe ni amakosa yawe, umpemukiye kabiri ni amakosa yanjye. Umugani wa munane ni If you want something done right, do it by yourself. Niba ushaka ko ikintu gikorwa neza, cyikorere. Umugani wa 9 ni You can't make any omelette without breaking few eggs. Ntabwo ushobora gukora umureti utamenye amagi. You can't make any omelette without breaking few eggs. Ntabwo ushobora gukora umureti utamenye amagi. Umugani wa 10 ni Kill two birds with one stone. Tera ibuye rimwe wice inyoni ebyiri. Kill two birds with one stone. Kwica inyoni ebyiri uteye ibuye rimwe. Umugani wa 11 ni Might makes right. Ufite imbaraga ibyo yemeje biba ukuri. Might makes right. Ufite imbaraga ibyo yemeje biba ukuri. No mu buzima busanzwe ibyo bintu turabibona kandi ni ibintu byumvikana. Kuvuga ngo umuntu ufite imbaraga cyangwa se ufite ubushobozi, amikoro, nuvuga ngo niyo yaba ari mu makosa, ibyo yavuze bifatwa nkaho ari ukuri, atari uko ari ukuri ahubwo kubera imbaraga n'ubushobozi afite. Umugani wa 11 ni The pen is mightier than the sword. Ikaramu irusha inkota imbaraga, cyangwa se gukoresha ubwenge biruta cyane gukoresha imbaraga. Umugani wa 12 ni Actions speaks louder than words. Ibikorwa bivuga cyane kurusha amagambo. Actions speaks louder than words. Ibikorwa bivuga cyane kurusha amagambo. Umugani wa 14 ni
Say less, do more. Vuga bike ukore byinshi. I'm sorry nari nibeshe, ni umugani wa 13. Katurebe noneho umugani wa 14. What comes around goes around. Mu Kinyarwanda tugenekereje bishatse kuvuga ko buri gikorwa cyose kigira ingaruka. Niba ugize neza bizakugarukira, niba uhemutse nabwo bizakugarukira. Umugani wa 15 ni better later than never. Better later than never. Aho kugira ngo ureke gukora ibintu burundu ubihagarike, wakererwa ariko ukabikora. Umugani wa 16 ni there is no place like home. There is no place like home. Nta hantu hameze nko mu rugo. Nuvuga ngo aho warya hose nta hantu hazasimbura iwanyu. Umugani wa 17 ni time heals all wounds. Time heals all wounds. Igihe gikiza ibikomere byose. Umugani wa 18 ni united we stand, divided we fall. Twunze ubumwe twahagarara, tugabanyijwe twagwa. Ni ukuvuga ngo dushize hamwe twahagarara, twakomera, ariko turamutse duciyemo ibice twagwa, ntabwo twagira imbaraga zo guhagarara. Mwakoze kureba iyi video. Make sure you are subscribed, like, share and comment kugira ngo ujye ukomeza ubone video nk'izi ngizi zigisha indimi. Thank you so much. Ciao ciao, nakagaruka. Merci pour avoir regardé cette vidéo. Mwakoze kuba mwarebye iyi video. Kora like, share na comment. Ibitekerezo byanyu ni ingenzi cyane kugira dukomeze twubake chaîne yacu ya YouTube, ahantu muzajya mubonera amasomo mu rurimi rw'Igifaransa.